bana batoya baraje baratubyiga ngo baradusunika ariko ntago bizabahira gusa nyine bo babiririmbira ibintu nyine biraho ngaho ba toto mutoso ba kunsutsu kunsutsu dufite Riderman arahara akora dufite Bulldog arahara akora ako Senegji yubibonye ntago ujya wicuza cyangwa ukagira ihunga abantu uti kuki natameze nk'aba ngaho arabyemerera amasomo namuhaye yabashije kuyiga neza wenda agira nakandi yongeraho no wigisha Riderman yes for real Riderman nuvuga ngo nge twahuye yandika theatre sibyo yandikiye akinaga ibinamico baramuzi setandira abantu biganye nta mafaranga yarafite na famiye ye barabirwanyije cyane iwabo barabyangaga bakavuga bati iyo misi giye kujya mu nani za kugeza umutipe rero urumva ngiye ikintu nabashije kumufashamo nuko ngena mwigishije uburyo kibandika indirimbo namubwira ni iryo jwi ryo kwikanira rya Tupac Riveho ijwi ryanjye niryo yafashe ijwi ryanjye niryo yafashe for real abantu bagende bumve indirimbo ze bumve nizanjye Riderman yakwibyijwe ntago navuga ngo yaragiye yararikopiye nyine yewe yumvise ko ngenda mu ndirimbo none umugabo bita Medi hari yageze kuza ashaka kuririmba mu gitaramo cyo nari nagiye kuririmba Medi gusubije nago yabashe guperforminga kuko narabyanze arongera tega kwa Stella arataha Riderman ndamukunda Riderman n'umuvandimwe yaransuzuguye nashatse yuko twongera kwiyunga tugakorana guhera 2020 ibyo bintu byaranze ampora yuko ngo nakoranye indirimbo n'uwari ex we Asina ariko namusabye imbabazi mu nshuro zigera murenye nk'ivi ku kiwanji wawa nta kuntu ntagize nicishije bugufi akavuga ngo Neg Jinini ryarya ngo buriya ni iki niki naraku nta kuntu ntagize naringinze nsaba imbabazi y'ibyo ntanakoze urumva nge kumura nakoranye indirimbo na Asina yarari kuma amafaranga vraiment ngo umwana wasanzi wanje yaraje kumesa Asina yabaguyeho nyine ubwo hari cyana runaka yari yamuzaniye noneho abaguye aramubwiye ati uriya ni umukozi yaje kumesa yaje kumfurira imyenda aho kanonye ka kwa Riderman kamuriye n'uwo nibashini gashaka kongereka murye nasi nakakubwiye iwacu no kwa Riderman byatandukanywaga n'urusengero rwanyu bita kwa David yego ariko nabaga mpagaze ku gipangu hejuru mu rugo ndi kureba iwabo turi kurebana ngo njyana uvanga y'uncaka nari umutere n'ikibuye cyangwa nawe akacintera cyangwa nkubita umujugujugu sibyo best rapper wanjye umuraperi nemera we bihe byose mu Rwanda yaba kugeza iki gihe cyangwa na kera Pifra giwa wa mbere yanjye ariko birwa badutuka ngo turi ibirara twagiwa wa kandi wawo ntago yajya yibirara gusa Lil K Shkef Kesha Logan K1 ndetse na Bushido bigize abakongwe baradusuzugura cyane cyane baradukenera tukabafasha twabakenera tukababura umunsi nzataha kwa Kabuga bazaserebura bati General natahe nubundi bigori byacu yendaga kubimara urabizi kwa Kabuga igikondo mwishene barya ibigori hari giye kubera kujyayo kenshi ariko oya narimuze Krisizi ni umuturanyi wanjye ariko none wowe ubona Pifri hagati ya The Ben na Melody uyuvuga hiki The Ben na Melody uburyo wabona bahora bameze nk'abari mwihangana ni nkuko wavuga ngo rwabugire ese pedoloji ntago yizi kibaho abaraperi b'abakobwa ntago mvuga abaraperi b'igitsina gore ni abaraperi b'abakobwa abaraperi bigize abakobwa Zero Trap yashinjijeho bita Holics amushinja ko ngo ari pede ngo asambanywa na Ish Kevin bivuga iki ariko Ish Kevin nta n'induru ivugira ubusa ntago ngenzi nimba ari abapede ariko nta n'induru ivugira ubusa ariko Sha Holics simbiza ariko Ish Kevin nyine ari umugabo bita Finger iwawa umugabo bita Finger iwawa umugabo bita Finger kukiba mwiso Finger Finger se Finger nyine urumba yateraga Finger yaziteraga baniga Yes, nangira amasuzo mbifuriza gukomeza kugubwa neza aho muri mwese bakunzi ba Sim Jesus TV uyu munsi rero twafashe umwanya ngo tujye mu ba legendary muri muzika nyarwanda uhungu turi kumwe n'uwo bita Neji nguhaye ikaze murakoze cyane Slim meze fresh shameze neza turashima Yehova meze neza cyane warabuze cyane ariko bibaho nyine nawe urabizi bana batoya baraje baratubyiga ngo baradusunika ariko ntago bizabahira gusa nyine ni kwa kundi tuba dufite n'izindi nshingano tuba turimo twarahinduye ubuzima dufite n'indi mirimo tuba dukora wenda tugaragara cyane mu showbiz ariko turacyahari tu ntawe turajya Senegji iyo ndebe ukuntu abantu mwakoraga umuziki abenshi mbona mutakiwukora si byatuma tugira inama
abantu batandukanye twabagira inama yo kuba batakora umuziki tubwe nk'urubyiruko rw'iki gihe abana ari gushaka gukora umuziki kuko tubona ko nkamwe mwakoraga mugera mukabivamo oya ntaga ariko twabivuga kuko urabona buriya baravuga ngo ikintu cyose mu bintu bijyanye na entertainment cyangwa se na sport habaho generation generation yacu yaraje iratwika ku gihe cyacu n'abana bobo bafite nabo igihe cyabo nkuko nabandi bazaza nabo bazagenda bagasa nk'ababivuyemo cyangwa bakibagirana gusa ikiza gihari buryo wakoze ibintu biramba buriya ntacyo babitwaye kuko nk'urugero wenda nakivugaho cyangwa avuga nka nyakwigendera Jay Polly cyangwa se na Tuff Gangs man usanga abantu n'ubu ngo bakakanya ricara akavuga ati ngiye ngiye kumva indirimbo ya Tuff ngiye kumva umushonje uguyisari ya Bulldog ariko biba bigoye kubo kuko wakumva ngo umuntu ugiye kumva indirimbo y'aba bana ba new generation basohoye mu myaka itatu ishize bakora ibintu bitaramba n'icyo kibazo ariko nkatwe wenda ku giti cyacu nta muntu interna abanyeshuri bagiye kujya ku ishuri interna ya NGJ muri 2007 byanga bikunda rya yiyibutsa cyangwa kibuka ibintu yamwibutsaga ugasanga kuko twe dufite ukuntu twakoraga dutanga message ariko aba bajene wenda defu bafite nuko babiririmbira ibintu nyine biraho ngaho ba toto mutoso ba kunsutsu nzutsu ugasanga mu byukuri ni bya bintu bitazaramba so icyo warumbaje rero utangiriraho icyo navuga nuko ntago wacine njye abashaka kubikora kuko nicyo gihe cyabo ni batoya natwe twatangiye umuziki ngirango indirimbo ya mbere nayikoze mfite imyaka 13-14 so urumva nabo bakora nicyo gihe cyabo ntibazacika intege ngo nuko babona tutari kugaragara cyane kuko hari igihe natwe twagaragaye muri generation yacu ukavuga uti bo bakora ibintu bitaramba ngegarika ibyanyu bikaba bikiramba tukaba tukibyumva ariko nubwo biramba cyangwa se ibyanyu tukaba tutakiyumva ariko bikaba urabona ko mbere abaraperi bashinjwaga gufungwa cyane ariko ubona ugadakora ibitaramba ubona kibazo kibakunda kugira cyane ofete ntago ari abaraperi bafungwa gusa biterwa burya ni imyitwarire y'umuntu ku giti cyiwe sibyo nka negijiya nshobora kuba narafungwaga nkiri muri bya bihe nakoreshaga drugs za heroin za cocaine urumva hari uburyo ki nanjye ntabasha gukontorora ibyerekeranye n'ubuzima bwanjye cyangwa se imyitwarire ntago bamfunze ngo kuko nkora hip hop cyangwa se n'undi muraperi bafunze kandi ntago ari twe twenyine dufungwa sibyo ntago nshaka kuvuga cyane ku bantu bo mu Rwanda atazagira uvuga ngo namwinjiriye mu buzima ariko urareba hanze nko muri United States usanga nta muntu udafungwa n'abakinnyi n'abadirector b'amafilime bariya ba Weinstein bari gufungwa ba Rakeri urumva ntago rero abaraperi ari twe twafungwaga gusa ahubwo nuko kubera na media ukuntu babaga bashaka kugaragaza hip hop nk'abantu bakora hip hop nk'abantu b'ibirara niyo mpamvu ari byo byavugwaga cyane ariko ntago gufungwa byaterwaga nuko turi abaraperi n'imyitwarire myiza tutari dufite muri icyo gihe ubu ngubu dufite abahanzi navuga ibihe byose ndaza kwibanda kuri rap cyane dufite Riderman arahari arakora dufite Bulldog arahari arakora ariko Senegi iyo ubibonye ntabwo ujya wicuza cyangwa ukagira ihungabana uti kuki natameze nk'aba ngaho okay gukora ntago nakigereranya n'undi muntu sibyo Bulldog ni umuregend Riderman ni umuregend ndi na Prady we nk'umuhungu wanjye mvuga nti na mfite ibyo namufashije mu muziki hari abantu rimwe na rimwe bajya bama comment ase kuki ukunda kuvuga ku Riderman wenda nagira ngo ntituze no kumutindaho hatazagera nugira ngo niki ariko nyine nuko ntiyaburamo rimwe na rimwe bitewe nuko ubuzima bwanjye nubwe burashamikiranye ni nk'uko utavuga 50 cent ngo ubure kuvuga The Game kuko barakoranye muri G Unit Riderman nawe twarakoranye muri UTP so kuba ari gukora nje biranshimisha tu kuko turavuga tuti natwe mu bantu bo muri generation yacu bari abakiduhagarariye babasha gukora nka Buda cyane cyane buriya navuga ko Bulldog ari nawe ukora kurusha na Riders kuko Bulldog warakora akabasha no gukorana n'abajene batoya kuko wenda badafite n'ubwiyemezi bwo kuvuga ngo sinkorana n'abana urumva kandi bikamwinjiriza so mba nishimira ibyo bakora ariko ntago navuga ngo nagira depression ngo kuko ngo ngiye ntari iyo hit kuko hari impamvu ntari hit wenda n'abanyarwanda babyumve suka indirimbo nzibuze ahubwo ikibura ni ubushobozi sibyo ngende umuntu w'umupapa mfite umugore n'abana babiri urumva hari inshingano mba ndimo ngira ngo uranabizi nge nsigaye nibere mu bintu by'ubucuruzi mba nibere gushaka amafaranga hano mu gakinjiro ka Gisozi ducuruza ibintu by'amameble wenda si
ndi kwamamaza ariko nako bakumve bazaze badutere n'inkunga ushaka intebe wabo ushaka ibintu bijyanye n'imbaho amamezo ibintu nk'ibyo so urumva twe dufite kandi kazi turimo ntago turi mu muziki cyane gusa icyo nkura cyane ni production ara ba diaspora benshi tuba dufitanye connection akambwira ati nege inkorera nyohereza beat kamna mama dorari nkabasha kongera kuri ya ndinsanzwe nkorera ariko umuziki nago nawuretse ko nubunaka kanya nkubwira ngiye kubasorera album bise Nagasaki izazerekeje ndalbum nasohoye muri 2023 ngira ngo mwarayumvise ari indirimbo yitwa album yiswe Hiroshima yari iri indirimbo nayo ndumva yaravuzweho nubwo atari cyane yitwa Missile Missile ifite na video nziza ndari ndi gukora muri lebo bita Home is Music ariko iyo lebo nayo sinzi uko byayigendekeye ntago mbona igikora ariko nyine icyo navuga ngiye ku giti cyanjye ndakora ndi producer n'indirimbo mbasha kuzikorera urumva nkabwo ikibura na mikoro yo kuvuga ngo nkuri ishusho iri kuri standard yaba abajene barimo barakoraho ariko ubushobozi mu gihe buzadukundira cyangwa se nababa badukunda wenda rimwe akavuga ati negereka ngutemo ngufashe kuba mwabasha kuduha ikintu kizima ni karibu twabaha ikaze bakaba badufasha nyine banyandikira za IG n'ahandi turaza gutanga wenda address nyuma ikiganiro kijya mu gusoza ariko indirimbo zo zirahari kandi ngiye kuba kubita album kuko ku giti cyanjye nari ngiye no kuvuga nti mbive mu ngi nikora production gusa ariko hari abakunzi hari abakunzi ntago ari abafana abafana bagufana nyine mu gihe uri gutwika ariko hari abakunzi mfite bambwira ati negi wakongeye ukaduha ibintu ukaduha reggaeton ukadukubita hip hop ndavuga nirongeye kubatamo niyo mpamvu ubu ngubu icyo ndi gufocusingaho muri iyi minsi ndi kubategurira iyo album bise Nagasaki nzayibaha ku itariki 30 z'ukwa gatandatu mbere yuko dukomeza reka nibutse abantu badukurikiranye ko tuba turi ahantu bita kuri Believer na ahantu heza cyane shora kuba wasokera akakora haba shora kuba anniversaire shora zigeze zitandukanye na Neg Ginger aho gatahantu nzajya masokera kabisa ni heza ni hazima kandi urabona ko ari mu rwanga mazimwe ya nahantu hazima kabisa hatuje kuzajya uhasokana na madamu wawe umupeto yagize anniversaire cyangwa nabandi bajya amaturi mu kazi cyangwa ari business turi gupanga ya bahita kuri Believer rero ni hano ruguru y'umurenge wa Kicukiro wahagera nawe ukasohokera ukahareba ukareba ibyiza bya so nyagije dukomeze ntabwo yifuje ko twabwa kuri Riderman ariko reka duse nk'abamuvugaho ariko wenda tunamusezera tunaseza konya kumuvugaho kugira ngo abantu batazajye bagira ngo none warahabye utangiye kuzajya ugira ubwa bwati na Riderman ngabane kuba ngo ndi kumuzamukira sibyo muri kano kanya iyo tuvuze Riderman ntabwo tujya twibagirwa Neji nuko byagenda kose niyo twa tuvuze Neji ntabwo twibagirwa Riderman sibyo uwabita Riderman ejo bundi muri interview yavuze ko ngo uwo uvuga ngo hari indirimbo wagiye umwandikira zamufashije nyine indirimbo ze nyinshi ariko akongera kati ese Neji nimba yaranyandikiye indirimbo ariko Riderman avuga nimba Neji yaranyandikiye indirimbo kuki watazi yandikiye wakomeze tumumenye nkuko nanjye meze icyo nabivugaho biri no mu mpamvu zijya zituma wenda Riderman imugarukaho mu biganiro byanjye rimwe na rimwe ariko namwe mu wamubimbajije nyine cyangwa n'ahandi wenda mora ama interviews yatamvugaho yatamvugaho nanjye ntago nakamuvuzeho ariko muri Bibiliya Yesu ngo yaravuze ngo umuntu nago kubita urushyi mwitama rimwe uzategera indi rya kabiri ngiye nago ngendera kuri nyigisho ya Yesu ahubwo ngiye nkubise mwitama rimwe ngiye nkubita mu matama yawe abiri ariko kuba ako kantu yabashije kwihandagaza akavuga ngo neki ngo ko nta zindi yanditse mese nimba naramuhaye turi muri pare yari indirimbo ya UTP Soldiers narabandikiraga mu ntangiriro nkabaha indirimbo amavasi ibyo ntiyabihakana kuko yego nawe hari ideas yabaga yashyizemo na MM ariko ngiyewe nazanaga nibura indirimbo iteguye nibura kugeza kuri 70% n'ama instrumentals amwe namwe n'inge wagiye nyakora nk'abakorera ama beat tukajya kuri codingira wenda kwa Dr. Jack akavuga ati okay reka indirimbo nyitirire urumva tugeka n'inge wayikoze yose Dr. Jack naruke mu mahoro yaramfashije cyane ngira ngo barabyibuka reggaeton zacu mvuga recording ya Dr. Jack urumva so urumva rider zo kuvuga ngo ntazi indirimbo nanditse byaba ari nko gukabya cyangwa se gutandukira kuko nimba naramuhaye turi muri pare muri 2008 turi muri pare muri 2008 nkamuha rutenderi akazikora agahitinga mvuga nti burangiyewe ikintu kituma mba fieri ni ukuvuga ngo kuba naba ndi gukorana n'umuntu ibintu akoze bikaba successful n'ubu ngubu kuba
abameze neza sibyo nago ntago ndi imana ntago ndi imana yatumye agira hagera ariko ni na chance nyinshi yagiye andusha kuko su buhanga yandushije bwo kuririmba kuko nawe ubwe arabyemerera amasomo namuhaye yabashije kuyiga neza wenda agira nakandi yongeraho nawe wigisha Riderman yes for real Riderman nuvuga ngo men tumugarutse ariko reka tubivuge tunarasoza reka tubivuge wa mugani nago ntibikunda cyane kumuvuga ariko nge twahuye yandika theatre sibyo yandikiye akinaga ibinamico baramuzi setandira abantu biganye akora imivugo yego urumva nge nambwanye rero mana ayo magambo ufite ni meza arimo utuntu twudusubirajwe ariko ngomba kugisha ikintu ba strictira indirimbo yego indirimbo ikorwa gute ukora indirimbo ese ni gute ba counting bars bars ni imirongo sibyo urabizi vasi ya hip hop akenshi bifite imirongo bars 16 nambwanye ibyo bintu wibigira ibintu birebire cyane bikategura nawe yarafite ibyo yandikaga pese ngiye kuvuga ngo nahuye nawe ngari ya zero kuko ni numupeti twakuranye muri karitsiye twajyaga dukirana football ahantu bita muri kariyeri abatuye za kamuhoza barahazi ni umuntu twakuranye muri hudu tujye gutangira groupe Raidazo nta mafaranga yarafite na famiye ye barabirwanyije cyane iwabo barabyangaga bakavuga bati iyo misiyo giye kujya mu nani za kugeza nta kintu uzageraho nta mafaranga yabaga afite amafaranga ninge naye maye mutwe investingaga kugira ngo ibikorwa bya groupe bibashe gukora bibashe gukorwa cyo giye mu Rwanda hari studio ebyiri zonyine iyo bita TFP Pan Africa niya JP kuri Contact FM urumva n'indi iyo bita kwa Happy ya gatatu ariko we ntabwo yanakoraga cyane yakoraga injyana za malege umutipe rero urumva ngiye ikintu nabashije kumufashamo nuko ngena mwigishije uburyo andika indirimbo ndetse mwumvisha n'uburyo kiyajya atwara ijwi rye kugira ngo rimere neza uko ubundi imbere yashakurapa nka ba Tupac ariko ndamubwira nti twebwe reka tuzane crank icyo gitekerezo cya crank ninge wakizanye tumaze kumva indirimbo yarerwe ni bita Go DJ na zina ndirimbo zari zigezweho zabari abatipe bitaga D4L ngira ngo urabazi ba Soldier Boy urumva so muri icyo gihe rero we yandikaga imivugo ntabwo yari umuhanzi wende yateganyaga ati nzahinduka nka mbirikanyi uri abita mukesha batware nkajya nikorera theatre ndamubwira nibyo bintu n'abantu byakugeza ngereka nkwereke ukuntu deal ikorwa ndamubwira nti doni ndirimbo nuko bayikora mbasha kubimwigi Gusa icyo ntahakana ntago nakona ko Riderman ari umuhanga kuko isubirajwi yarafite ntago ari njye wari mwigishije icyo namweretse gusa ni ukumwereka ibintu ni gute indirimbo uyikora strictire y'indirimbo ukabasha kuyikora ikaza ari indirimbo imeze neza namubwira ni iryo jwi ryo kwikanira rya Tupac riveho wereka dukore crank kuko ngira ngo abantu bajya banakunda gukonfusinga indirimbo zanjye n'iza Riderman za kera kuko ijwi ryanjye ni ryo yafashe ijwi ryanjye niryo yafashe for real abantu bagende bumva indirimbo ze bumve nizanjye Riderman yakwibyijwe ntago navuga ngo yaragiye yarari copy nyine yewe yumvise ko ngenda mu ndirimbo nawe aravuga ati nanjye ngiye kuri byaba fresh kuko ngiye nari na teacher we ngira ngo yagiye nabyemera hamwe na hamwe wenda mu ma interview ku ma radio nubwo ubu ngubusimbizi wenda impamvu atabasha kubyemera ariko ibyo wavuze buriya ntago bijya bisibama ajya no gukora n'urutonde rw'abaraperi yemera yaravuze ati umuraperi wa mbere nemera mu Rwanda ni Neg G bazabirebe ku kinyamakuru cyitwa Gazahabu Times sinzi nimba zikiba ariko kuri Facebook izo post zirahari yego nuko yabonaga ko hari icyo nshoboye yambona nk'icyitegererezo cye amahirwe yaje kugira rero nuko yaje guhura na bariya ba Alexi Muyoboke yari afite na tante we bita Queen Ali wari ufite amafaranga afite umugabo w'umuzungu wamuye n'amafaranga abasha kuronshinga album ye bise Rutenderi ku Petit Stade amafaranga yakuyemo ahita gura mutu moto ngira ngo nyuma twaje gushwana ntangira kumuturira nkora indirimbo bita ngo yuri ipikipiki ngo tujya duhura ngo atwaye ipikipiki akanyuma rifuti urumva twari abakene muri kira gepe nta mafaranga yari ari mu muziki menshi gitaramo cya danje twinjiragamo baduhaga 200,000 urumva bro bundi abandi bishyurwaga za veni za taranti kuko nge ndanabyibuka n'uno mugabo bita Medi hari yigeze kuza ashaka kuririmba mu gitaramo cyo nari nagiye kuririmba Medi nanagiye kuririmba mu Butare hari arimo na Urban Boys bagitangira nabo ari abantu baraho ngaho icyo gihe rero urumva Medi icyo gihe we yararimo arasaba stage nta kintu na kimwe ari kubaza afite indirimbo yitwa ngirira ubuntu so urumva nta mafaranga menshi yari arimo gusa kugira ntabwo yabashije guperforminga kuko narabyanze kuko we afite ukuntu yadirinze n'aba DJ wenda bakubita agacumi ati mu mwama stage nkajya ku stage ya Neg G the General numvise yuko atari njye yaciyeho ngo abinyuzeho directly ndavuga nti oya uwo muntu ntabwo ari buze kuririmba nyine ubwo arongera atega kwa Stella arataha urumva so kiragerera amafaranga yari makeya yo narayimwimye
Yeah. Bayitaga ngo nimba Salle de Verde iri hani butare gutya naga ari ntago ari muri INR. Nimba bayita ngo nimba Salle de Verde nimba ari kiza ngo nsukuntu bayita neza. Urumva ni mu myaka ya kera bagitangira ni za 2008. So urumva nyine cyo navugaga Chance Rider yagize nuko yabonye abantu bumena mu mafaranga. Ni nayo ntambwe yesa turije. Ufite amafaranga ufite imbaraga. Money is power and money is respect. Yeah yeah. Sibyo. Ariko kukerekeranye na skills cyangwa se kuvuga ngo bimeze gute. N'ubu namuchallenginga wenda rimwe rimwe nibiba ngombwa buretse ko nzi katatinyuka kugera ahantu ndi. Ariko umubwiye uti reka tubahuze na Neg G mukubite freestyle cyangwa se mu flowing muri beat runaka twumve duha manota ndakeka arabizi watsindu wariwe ko barabizi ndi king of freestyle mu gihugu cyose barabizi bajyaga babyumva muri ari amarushanwa baskizi bakoraga arabo ba Green P narabatsinze muri muri freestyle baskizi abo bari RG barabaye zo bari barimo ndabatsinda urumva. So nge mfite ubuhanga bwanje nifitiye ko nge mfite ikintu mfiringa beat mfite ikintu amagambo anzira mu buryo bworoshye cyane kurusha wenda nuko nundi muhanzi byaza ariko ubwo tuvuga tunamusezeraho nyine mu rwego kugira ngo hatazagira nugira ngo nishyari abantu bajya njye mbona comment mu biganiro njye nkora abantu bavuga ngo mufite ishyari ariko bajye bambabarira vraiment cyo nabwira abanyarwanda Riderman ndamukunda Riderman n'umuvandimwe yaransuzuguye nashatse yuko twongera kwiyunga tugakorana guhera 2020 ibyo bintu byaranze amora yuko ngo nakoranye indirimbo n'uwari ex we Asina yego kandi Asina ngiye yari yanishyuye yampaye amadolari 500 yo kugira ngo ndirimbe mu ndirimbo ye nubwo yari ndirimbo Asina yarafite amafaranga yo kugurya kwa amadolari 500 yaba amadolari 500 yayamaye gukora audio na video tugiye gukora harandi yampaye nabwo kugira ngo video ikorwe neza kuko gihe cyo gihe nari ndi mu bintu bya drugs ndumu junk nago nari buyange kandi kindi na Rider Zone uko rena nabonye yuko ibyo yari yansezeranyije ntago yari yabikoze yari yambwiye ati ndagushyira mu bisumizi ngufashe nkuko nawe wamfashije tubyumvikanaho nyuma mubwiye ngo tujye mu bikorwa nkabona arabyanze none n'umu producer wanje bitaga T Brown wakoraga mu muri studio y'ibisumizi na wahita mwirukana nyuma sinzi ngo tudega bapfuye aramwirukana ubwo mbonye na T Brown agenda avugana imana uyu muntu rero ntago nkomeza kumwizirikaho nge nimba sina nyishyuye amafaranga byo kuvuga ngo loyalty cyangwa se ngo kugira ngo ndwanire ishyaka Rider zo naravuze nti uyu muntu se nta nahamagara mubwire ngo mfite shida runaka yaragafashe ntamubwira nti mpaga 10 wenda nge kwikemurira ikibazo ndavuga nti aha amafaranga aje nange niho ngiye kugana nkora n'ingoma nasi nabiza gutuma Rider dushwana ariko namusabye imbabazi mu ncuro zigera murenye nkivi ku kiwanji wawa namusabye imbabazi mbwiye umugabo bita Emmy ukora ku gihe namusabye imbabazi mbicije kuri Rafiki muyo bita wakawaka podcast Rafiki agikora kuri wakawaka nta kuntu ntagize nicishije bugufi akavuga ngo Neg G nini ryarya ngo buriya ni iki niki ndategereza nategereje imyaka 4 nyuma yaho imyaka 4 ishize mbona nta contact nta koruye mbonye nimuhamagara ntanyitabe nibwo byabaye ngombwa yuko nanjye mbishyira hanze ndavuga ni ikibazo naha kigeze kuko abantu barambwiraga ati Neg G mwatugaruriye UTP niburuka duha featuring ebyiri na Rider Zone nta kuntu ntagize naringinze nsaba imbabazi y'ibyo ntanakoze urumva nge kumora nakoranye indirimbo na Asina yari ari kumpa amafaranga vraiment Rider n'ubu ngo babyumve wenda nimba ajya kurikirana ibiganiro byanjye ariko nzi kabikurikirana ntago ngiye ari uko nari mwanze ariko ngiye nari nishyuwe kandi kimwe cya gatanu cyayo ngiye nari kubikora nka machinery kandi n'ubu ngo ndi gukora nka machinery n'umuntu wese ufite adui cyangwa se umuntu wamubabaje azanyegera ambwira ati Neg G ngwino turase uriya muntu nimba uri kunyishyura nzaza tumurase okay ubwo ngo no kongo ko bimeze ibyawe na Riderman ukavuga ko indirimbo za mbere uretse kuba waramufashe kwandika ukanamwigisha uburyo barapa ariko niho wazimwishyuriraga yego ninge wazishyuraga ofete umugabo hari umugabo itabemaye mu muri UTP soldiers we ntaga ajya kunda kujya mwitangaza makuru niwe muntu navuga ngo nibura yashyiragamo 70% y'amafaranga twakoreshaga MIM usakoreke MIM ngira ngo MIM yibere muri business ze yibere burasirazuba nawe ni umuproducteur afite ibintu aba yibereyemo afite amasambu ameze neza n'umupapa afite abana batatu nimba atari bane araho ngaho yimereye neza by'umuziki asa nk'uwabivuyemo byo kuririmba ariko na Rider ikintu twaje gupfa nuko yaje kumbwira atari ko mbona MIM ari weak
ntago ari kuri level yacu waretse tukamwirukana cyangwa tukajya gukora irindi tsinda hari tsinda slide ashango dukore ngo bita Street Soldiers ngo tuve muri UTP Soldiers tujye muri Street Soldiers afite nabandi bapeti be b'inshuti bo bitaga ngo Texoles n'indi bita Twizibo Twizibo ngira ngo muramuzi ari muri bamwe mu batangize Tuff Gang na Rikiriki ubameraga mifaranga nambwiye ni Rider Zo ntago ngiyewe naranabimurashe mu ndirimbo bita umurabyo narambwiye ngo nago natanga inshuti zanje kugira ngo ngwize amajana sibyo banza kurasa mbere yuko ziturika nago najya kwirukana yema yema aho kugira ngo nirukane yema yema nzamwizirika aho wenda nzazime cyangwa nimuvuga ngo ari wiki tugume turi hasi ariko umuntu watumye yarashoraga amafaranga 70% niba tuvuge ngo barabaga bavuze bati bire kiragiye byari bihendutse tugiye gukora video kwa Manzi Marike yatwatse 200,000 MYM yatanze 140,000 nge ntanga 60 Rider nta natanu yabaga yashyizeho niwa batabishyigikiye batana mutera n'inkunga nge nkemera za Minerval nkarya cyangwa nari na producer mfite abapeti banje nakoreraga hari imuhanga barabiza bize Saint Joseph cyangwa za Marirene nabaga nibereye mu mujyi nakwepye ishuri nagiye gukorera abapeti ndi gushaka amafaranga tavugana umuntu watumye nungo yabatari umuhanga ariko yatumye ibyo dukora byarakozwe kuko ibikorwa na amafaranga bro sibyo ndabeshya Slim ibikorwa na amafaranga ni nkuko nkubwira n'ubu ngubu nti ndabuze amafaranga yo gushora mu ndirimbo kugira ngo mbahe ibikorwa byiza ibikorwa ndabifite audio ndazikorera ariko ntago mfite ubushobozi bwo gukora video nuwaba ankunda avuga ati Negjide ashaka kugufasha azaje kuri Instagram nitwa Negjide Genero anyandikire cyangwa se no gupininga namba yange hagize uvuga ati reka tugire ubufasha tuguha ubwari bwo bwose cyaba igihumbi bya 100,000 naye abamiliyoni kugira ngo mbahe ibikorwa byiza ariko MYM washiraga amafaranga muri icyo gihe sibyo nta yindi platform dufite uretse kuvuga ngo itangazamakuru niba tugirira impuwe ntago nari buvuge ngo ndamwirukanye ahubwo nahisemo kuba nakirukana Riderman nyuma yaha dukoreye ibikorwa bihe aho yajyaga kuririmba indirimbo akajyana n'abandi bapeti yitoraguriye muri karitsiye abo ba Twizibona kubwiye ba Texoles bakaririmba indirimbo ngo UTP Soldiers yaje kuririmba negaga muri internet urumva muri internet na ubuziritse sibyo nkumva ngo UTP Soldiers yagiye kuririmba ibutare nkumva ba Mike Karangwa cyi cyangwa ba Risudi barambwiye SNG kwa vuye stage nari mfite agatelefone ka kamotorora sinzi nimba utuzi utumotorora ko bururu ko butushe mana nkumva barampamagaye ngo ko waje tudakoze interview ngo ngwino dukore interview sarusi ngo nese ngo wavuye muri concert uhitugenda nago bari batuza ama face yego na ama video ya danje twari dufite nkubwira nta concert yizi nge na concert inzi ngo nago suvuye stage na Riderman avuga he nubikantungura bavugana umuntu asigagenda gaperforming indirimbo gafata abandi bantu kuko abantu batatuza ama face bakajya kuririmba mita mvuga ni hoya kuva hora nambwe nirukane maye mahubwo reka nkwirukane ubwo nagiye muri interview kuri Sarus nibwo nahise mwirukana mu kiganiro ndi mu kiganiro bavuga ni Rider ndamwirukanye kubera yuko ibintu ari gukora biratandukiriye hari na contract yagombaga gusinya muri UTP Soldiers yanga gusinya ndavuga nti men na agende afite gitende mu dutendo yatangiye kuducyurira avuga ngo ni rusake mu nkoko twatwita inkoko kazi nibwo rero saga ya mabifu yatangiye nabira bavuga ngo nta bifu yigeze agirana nanjye abari ukubeshya cyangwa se namatakira ngo isinzi uko nabyita cyangwa abagira ngo yigaragaze neza abantu batabasha kuvuga bavuge ngo Negji ni umunyeshyari amufitiye ishyari kuko Riderman yagafashe akaba atarabaye successful nk'urwego yari bugereho ariko ntago yahakana iyo saga y'izo ndirimbo kuko aba rusake nabaye agaca sibyo kandi ni watangiye intambara akora indirimbo yitwa ngo ndi gitende mu dutendo rasta mu rugendo na rasta mu mupendo namba 1 mu rugendo ndi rusake sindi dendo arongera koma hindi ngo ndimi nkuba fatwa nk'umwami w'ikirere mu munugukiro ndimo tikezeragurwa ni wagera gute ntibanyu Rwanda rapa bankurikiye bakanyurwa popo ndaturagurika ndashwanyagurika ndimi nkuba ndi nkubaganye nibwo nange navuze nti nagukomeza kunyeta kunyita inkoko ahubwo ngiye misemo kuba gaca nabaye agaca ariko ari we wahisemo kunyita inkoko kazi ngiye ntago ntera amagi nimba yaravuze ati ashatse kutwita inkoko kazi ngo ngabyuka bakiryamye ngabaye yabitse narambwiye ni wa bro urabizi nagutanze muri game wasanze yutipizwe sibyo itaragera kuri level yari iriho ariko yari izwi yego naramubwiye ni banza kurasa mbere yuko ziturika mba ndi maso mbere yuko zibika ndatuza nkanuma kuko nge singira ibikabyo n'ubusanzwe abanzi neza abanyita umurabyo ati sinagurisha inshuti zanjye kugira ngo uhishe amajana nizo story nabaga ndimo ndamubwiye arongera nsubiza muri ndimi nkuba ngafatwa n'umwami w'ikirere mu murwati ibirori arimo tikeziragurwa niba agira gute ntiwahurwa namukubise yitwa ngo ndagaca kanyuza strida munsi yo kwa Ruganzu Ndori bisumiza ibikarasira mu bushori shori bizamura amatopito bigatera imijugujugu za fishe ku murenge no kwa shefu w'umudugudu urumva
Rwerera nakarabutse rwerera navugaga ni muyoboke. Rwerera nakarabutswa taka ngaka nakabere. Nzagahima ku liste nzagakura nzagahima mu mayeri. Dukina n'uwinjangwe nk'imbeba nka Tom na Jerry. Gatamura ngusha ibyanze bakarasa amakompora strakari bakamufurashe kukabona bibabera tombora. Gakubiti baba kagenda kavuga ngo krrr kandi ariko gatwaye umuhigo mu maguru. Niyo kuvuga ngo manager we yaravuze ati nzaguhima mu mayeri. None dukina n'uwinjangwe nk'imbeba nka Tom na Jerry. Abantu bareba katuni cyangwa se dessin animé. Bya Tom na Jerry barabizi na abantu twavuga ko ari abajama ariko urabizi yuko bibabe iriya njangwe ibishaka guye mu kirimbeba. Sibyo? Aho ngaho rero naravuze nini mbushaka ko dukwepana none ukaba uri kuneza n'aba manager bawe kugira ngo banzimye nge natwaraga indirimbo Voice of Africa abantu umuyoboke abagafite ijambo bagahita bazisiba parire buri irandirimbo bayarwanyije cyane ariko n'umundi yikomeza yibakoma ikoma na zirandirimbo z'abarani biste bari bafite yabari abo ba Tom Close muri kiragiye cyangwa se naba medi ziraza banza ngukunda abantu babumvaga Voice of Africa barabizi muri ya top 30 yakorwaga na Skizi parire yahoraga ari ya mbere parire ari kunda yiririmbende parire ubundi njya kuyikora inspiration nagize nani ubu kiganiro bita Star Forum cyo kuri Voice of Africa numva umugabo kamishini inshuti yanjye Imana impu mugisha hari hose yaramfashije cyane n'ubu ngubu hari gihe ajya mfasha rimwe na rimwe mu tuntu dusanzwe atari by'umuziki numva barimo barankritika cyane nahise rero nahise nkora beat muri iryo joro mita nyirecording none nyuma ndavuga ni iboro ko nago nari nzi mastering cyane ndavuga ni quality yayo nago imeze fresh reka ndebe Dr Jack wankoreraga tuyirecordinge bundi mushya namushyiriye beat nakoze Dr Jack arandikodinga parire turayikora parire iba indirimbo y'ibihe byose n'ubu nta munyarwanda wabwira parire mu bantu bakuze bari muri generation imyaka nibura 25 kuzamura ngakubire ngo parire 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 naga yizi sibyo ndavuga ngo nekjambara nabi nge naramwanze nekjambara nabi nange ubwange naramwanze ibyo bintu ni umukobwa twakundanaga wibutare bamwita koko niyo vuze ngo nekjambara nabi ngo yaramwanze urumva noneho mita nkomeza ndi kurasa abandi bantu batandukanye ngo abagari imicuti z'ikirere ahanini nibona abaga ndimo ndabwira ngo noneho nekjingo ngo uzatwara award muri RNB cyo gihe hari Salax Award yari igiye kuba ngira ngo yatwawe n'umugabo umwe mu bakoranaga na Alex Muyoboke ubwo rero baravugaga bati Kate ubwo yatwaye Award ya Hip Hop negije waratwariye RNB ntabwo narimbaga RNB babwo nanjye ni n'ugutebya ni metaphors nuko ngo nari ndimo ndabacyurira mbabwira ni noneho wabona nzatwara ya RNB ariko ndabwira ni kugira intware ya RNB se nzamera nkamwe ndinde kwambara ijipo bira bajya gavuga ngo abaririmbyi barindwi babitaga ngo nabapede muri kiriya gihe yego sibyo ndavuga ni nago ngiye bizagenda gutyo bavuga ngo mfunga umungafunga umutwe cyane ye yumva nka musharafu game ni nk'umurima w'ingano wa kabaruru mampfu unyita umukire umukene cyangwa unyita incakarafu we parire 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 moje mampfu narabwiye ni mwege mugende mu mvuge ariko inspiration aho yaje nyine nagiye nongera mutuna ariko yari turutse ku kiganiro barimo barakora kitwa Star Forum yeah okay. Tugaruke inyuma n'ubundi turacyari kuri Riderman ho gatoya. So, kiganiro kibaye Riderman walahi. No kuvuga ngo hari akantu kamwe nshaka kukubaza. Wavuze ko mwazijyaga n'ubundi bumwishyurira ariko nanone ndibaza kubera iki wowe na MIM kuki mwafataga amafaranga yanyu mukagumya kwizirika kuri Riderman kuko ati tugomba kwishyura. Wowe nagiye kintu icyo nubwo ari muri groupe. Nurukundo n'impamvu rakubwira ni Rider ndamukunda namubonagamo potential namubonagamo potential kandi nkavuga ni kumwongera muri groupe ni atu ni ikintu cy'agaciro mbese hari agaciro groupe isi za hari agaciro kazamutse potential arafite ni izihe mu gihe nuko Riderman yarafite isubirajwi nakubwiye ariko atazi kurikoresha nyine afite ukuntu wenda ibintu abikora bijya kumera nk'imivugo nyine ambwira ni oya jubikata bigire bigufi bigenze gutya bigenze gutya ntago mvuze ko atarazi kwandika pe abantu batazanyumva nabi urumva ariko ntago yarazi uburyo ki yabiririmba nge namweretse uko abiririmba ariko kwandika yarandikaga ariko akabyandika nabi nyina ari ibintu urutengera ngo nyamve rastere ya Tupac ntago ari gupinga Tupac ariko nimba ugiye kuririmba bikaba ngombwa ngo wikanire ijwi nkuririmba ijwi ryawe rina tirere ndamubwira nti tubikore gutyo aza muri groupe yari imbaraga byatwongereye cyane ko twari babiri nge na yemeye muri umuntu twari yishyuriraga duhuye nawe arambwira ati nta kintu ndiho navuga petit twarakuranye twakinanaga karere hariya ku mashuri yo muri karriere ayo bita kwa mukesha batware nta bicera afite iwabo nta kintu bamuha ntago babikunda babashaka nabivamo
nyuma ariko bamunye ko Utopia Soldiers iri gufatisha nawe amaze gukubita za zindi zandirimbo nakubwiye na tante we kwinari amaze kumena amafaranga nibwo ni wabo batangiye kumushyigikira baravuga bati ah wa muhungu wacu ni fresh na concert ye barayitabiriye launch urumva ariko byo byabaye amaze kuba provinga ariko ntago yarebone opportunity yo kuba provinga yataba ari ku mafaranga yange na MM. Okay, ese Riderman na M izo bapfuye iki nago napfa kubimenya ariko icyo nzi cyo hari byo Rider yasezeranyije Muizo Muizo yari umuntu w'umujama we bahorana hafi amufasha utuntu twinshi dutandukanye nimba keneye cyana cyo gukoma nk'umustari ntago ari buje kukizanira Muizo arajya kukizana atega amamoto nyine ashiduke yinjiye mu gipangu nirandirimbo twakoze na Asina ngo umwana wasanzwe wange yaraje kumesa Asina yabaguyeho nyine ubwo hari cyana runaka yari yamuzaniye noneho abaguye aramubwiye aturiya ni umukozi yaje kumesa yaje kumfurira imyenda aho kanonye ka Riderman kamuriye nubwo nibashine gashaka kongereka murye Asina akakubwiye Asina oya njewe urumva ntago ibyo baganiraga nabaga mbireba ariko mukamenge ahantu iwabo wa Riderman twabaga iwacu icyo gihe iwacu no kwa Riderman byatandukanywaga n'urusengero rwanyu bita kwa David ariko nabaga mpagaze ku gipangu hejuru mu rugo ndi kureba iwabo turi kurebana ngo njyana ubangwa nshaka nari umutere n'ikibuye cyangwa nabakacintera cyangwa kankubita umujugujugu sibyo so dino nabaga nzibona izo story rero hari umwe muri click nago ndi bumuvuga izina wenda wasanga hari ibyo bakimufasha ako nane ibyo bamufasha faranga y'inkoko aravugiriza nta kintu yaguha urumva ariko icyo warumbaje cyane mu izo na Rider zo yari amwemereye ngo azamushingira studio nyuma yo kuguma gumirangiye urabizeye mu izo yaramo backing kuri inuza birangije amukuzaho nta kintu yigeza muha ba Magic the Black bari mu bisumizi nabo ntekereza yuko muzaganire ntabwo njye mvuga ibyo naganiriye n'umuntu directly ariko nabo nkeka ko hari uburyo ki promise yari yabahaye atazikurikije tu so nuvuga ngo nkeka ko bapfuye ko hari ibyo yabemereye atakoze nyuma yuko we ibyo yaragamije yabigezeho kandi bana bimufashijemo nkuko nanjye yanyuririyeho yamara kugera hejuru urwego akarutwika kuko nimba yananyihorera akavuga ati nejireka mureka zimye singire n'icyo mufasha ariko ntaje kunteza ba manager we ngo batangire kunsibira n'indirimbo ku maradio ibitaramo niba bagiye kuba bavuge bati nejije mu mukure mu gitaramo kuko impamvu bankuragamo babaga bavuga bati nejije naza kuza mu gitaramo araza kubiteza indirimbo za beef za Riderman adukubiteza umurabyo adukubita gaca bakavuga bati rero ahubwo reka duhitemo kumwihorera nyuma yaje ngo gutakambira Imana ari kurimba ngo nyigisha ngo mana nyagasani yongera kubita ngo nakoze iki ngo gituma abantu bamwe banzira ariya ninjye yabaga ari kubwira zira ndirimbo zose ni ibintu birebire sinzi impamvu atemera ko yanteraga beef wenda abagira ngo agaragaze ko ndi umunyeshyari cyangwa yuko we ari marayika aya kuri amukoboye we ngamashaka kugaragaza ko afite discipline nge na discipline nge nge discipline nayigira nge naratojwe naratraininzwe buretse ko discipline n'ababyeyi banayitwigisha ariko we ahakana ibyo yakoze ariko nge nago mvugira mu matamatama nimba unyatatse nange ndakwataka nta nibanga riba ririmo ngenda nabivuga nka byemera yego okay aho ngaho ngo abantu barabyumvise ndumva babashe kwa basobanukirwa fresh cyane yo Nekji yego watubwiye ko ufite umuryango ubwo ni umugore n'abana bangahe mfite umugore n'abana babiri umukuru amwita Sano Kevin muramwizi no muri parire naramuririmbye ni papa parire papa Kevin papa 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 parire wenda ntago babaga ari kumva ibyari byo namubyaye 2009 ubwo urumva afite imyaka 14 cyagira ikiga secondaire yes undi ni umukobwa bita umwari Bushra nawe afite imyaka 10 mana yampaye umugisha kubyara ibitsina byombi so abo ni bo bana banjye mfite n'umugore wanjye ndamukunda cyane we ntago ndi bumuvuga amazina kuko arabyanga cyane ntago ajya akunda ko na yajya mu bintu by'itangazamakuru ntago abikunda cyane ariko mwita mama Kevin nibyo fresh cyane sibyo so impamvu ngo baje amazina y'abana bawe bita Paxson Paxson uramubaza se umwana ayifite imyaka ingahe ukabona naki nyine akavuga ntagaze imyaka y'umwana we n'amazina yo ari ibibazo wamubwira iki Paxson Paxson that's my brother urumva no mu bantu nuba cyane Paxson arimo okay umuntu wese agira ubuzima babayemo kandi wenda hari gihe we yaba atabana nabo wenda n'urugero cyangwa se atabikurikirana cyane cyangwa se
ashinzwe afite wenda gutanga indezo n'iki wenda n'umugore we batumvikana cyangwa so babyaranye n'igihe batari n'umugore we ko ari ukuntu abasani nyine ubirangiza ku ruhande kubatibuka imyaka yabo okay birasa nk'ibitangaje mo gato ariko I don't know ntago nabimenye ubwo sinzi impamvu yabyo nako Paxson that's my brother okay ejo wundi neji uburaje turi muri corona mu gihe cya corona ari wasajije abantu neza bati neji yagarutse ariko muri iyi minsi twarongiye turakubura byatewe n'iki mana nyangira defo nako ni malchance kambyite malchance muri career yanjye ntago njye ngira imana ntago njye ngira imana zo kubasha kungukira mu byo nkora cyane mu bintu by'umuziki ni nayo mpamvu mubwiye nabivuyemo nkigira mu bintu byo gucuruza intebe n'imbaho nuko nko mu gihe cya corona irandirimbo ninde waruzi ibi bintu iyo mbona narayikoze mu gihe kitari cya corona hari bitaramo byinshi wenda nari bubone urabisika ari agatereme nta muntu waruzi ibi bintu hose wacaga irya bakavuga indirimbo yatwitse cyane abantu bari bamfitiye urukundo nk'ivyiwawa urukundo rwinshi cyane ya hari abantu benshi nabo ntanazi banyandikiraga neji wagarutse warahindutse ni byiza katugutema ariko abantu barahara bakara rukabona abafana nawo zinkubwira ariko umukunzi nimba avuga ati neji waradukomye nubu bakabaye bavuga ati neji se wenda nta ishu ufite iyo album yawe uri gukora twagufasha iki kugira ngo wenda ibashe kuzimeze neza nubwo uri producer wenda audios uzazikorera ni gute wadutama ka video ko nicyo kintu gituma kinamburuka cyane ko nge mfite indirimbo nyinshi kandi nziza n'abanyarwanda ubwo butumwa bakeneye kubagera ariko ntago na professor muri icyo gihe za watu bakenarazibahaye ndongera ndihiringa n'umugabo wari urimo arampfasha Eliel Sando Imana imuhe umugisha ahantu yaba ari hose amfasha kuba twakora hari abana barimo barazamuka turavuga tuti nabo tubashyiremo ngira ngo urabizi umujene bitarasine mu petit bita ya Chris icyo gihe nawe yari atarafatisha yego numiramo n'umurigendi umugabo nemera nifuje no kuba nazanahura nawe mu buzima mbasha gukorana nawe indirimbo Rafiki Coga Style nkorana nanone na best rapper wanjye umuraperi nemera we bihe byose mu Rwanda yaba kugeza iki gihe cyangwa na kera Pfra haza kuzamo nanone ubundi hagombaga kuzamo na Mukadafu ariko icyo gihe Marerezuma yaririmbyemo igitero tugiye gukora video sinzo tubazo yari yagize ari Shene kwa Kabuga ntiyabasha kugaragaramo ibangombwa ko tumusiba ibangombwa ryo k'indirimbo nyikorana na Lacine Pfra Betray Bitre yari umustare icyo gihe Bitre buriya n'impamvu ujya ubona njya nataka aba baraperi bashyashya be nkamubabarira nuko ntago yiyemera naramutumiye aritabira Ishkevin yagombaga kuza mu ndirimbo yanjye yaransabye cyane ngo nze muri Waki Waki yarataramenyekana icyo gihe afite indirimbo yitwa ngo Vayo Nguhijuru yego akiri underground ariko amaze gukubita za makosi za Toto Mtoso atangira kumva ibya rya byimbye indirimbo yanjye yanga kuyizamo namuhamagara kumuhamagara umupete akakubwira ngo iwana ngo noneho ngo ndatwite ngo ubundi kubise ngo shango mani ngo ndikubise ngo ndatwite nawe se shahu na amafaranga ushaka nyaguhe sikora nayo nareba umuhengeri ngo nagira numve kari iki ntago ari we ndikuvuga n'undi muntu nuko aba bana rero ugasanga nyine urabafasha mu gihe bakiri hasi Kevin yaratwite gute wa ntagarishe Kevin n'undi muntu nandi kuvuga wari buzemo utarishe Kevin oya n'umujama bita Sekamana Rufonsi Sekamana Rufonsi arampemukira cyane namuhamagara nyine iyo mvuga ngaratwite iza excuse z'ubugoryi nyine ngagiye kwiga kandi ishuri turabizi ryaramunaniye yego agiye wa mbere yanjye ariko birirwa badutuka ngo turi ibirara twagiye wa kandi wa ntago wajya yibirara gusa kujyayo nyine nuko igihe cyawe kiba cyageze urumva nuko Alphonse nyine arampe mu kiri ndirimbo yanga kuyizamo ndavugana reka nishyiriremo Lacine Lacine araza arakoma bya danje buri Lacine ni ngiye kuri ubu ino generation ni best rapper ni greatest of this time niwe goat abana bubu nta muntu urenze Lacine araza arakoma vasi ndavugana pu ubundi Sarufonsi nashaka iyo vasi yayihorere turabikora so byaje mu gihe cya covid rero ntago nabashije guprofita ngo ninjize amafaranga ahagije nkabi nari bwinjize biza kurangira nyine ntacyo zinyunguye ariko nimba hari uwaba yarazikunze nyine n'ubu ngo bashobora kuvuga ati ngire kangira icyo ngufasha banyarwanda akazi kintu nababwira mana bara haro abaraperi cyangwa abasani ari interview ya Fireman naho zindeba nimugoroba
turi abantu babiri batandukanye ni nk'umukinnyi wa filme sibyo nge nka ngenzi Serge ngende umuntu ufite discipline nka papa Kevin uraho ngaho ariko nimba nje nka NG ngomba kuza nyine ni gutwika cyangwa se mfite andi magambo mfite ndi kwa acting n'ubu ngo bano kuri kamera ndi kwa acting uyu bari kubona ntago ari ngewe sibyo uyu ni NG de General bariyo uno di fino de reggaeton ariko mfite uwondi we uri pose wize w'umuhanga uzamateka ndetse navuga ko ndi nuwambere uzamateka mu Rwanda muri aba bantu bari muri entertainment ariko ntago mbona opportunity yabyo so waba nkunda we washobora tureka tugira ibyo tugufashamo ariko ntagaruka ibihangano byaturaniye abwo twabuze ubushobozi kuko ntago ntago nzabura kwishyura minerivale y'umwana ngo ngiye kubaha video ntago ibyo bizabaho yego okay fresh anga twatri kubyumva neza cyane okay tukira aho ngaho nyine waraje ukora amahita ariko none twita tujya kuri album uri namingamo amalbum yawe umwe uhita Nagasaki indi uhita Hiroshima ibyo byose ni ibisasu byatewe hari ubwo mu Buyapani mu 1945 ubwo Buyapani bwari biyowe n'ubwo beta Emperor Hirohito abayapani barimo baratsindwa ndetse n'abanyamerika bamaze kurasa umujyi wa Kyoto barasama bombe yasanzwe ariko baza gusanga abayapani uko buri abafite code abagenderaho bita Bushido ni ukuvuga ngo bo ntago babumva yuko bagomba gutakaza icyubahiro cyawe kugira ngo batakaze icyubahiro bavuga ati twanapfa buriya Emperor wabo yatajya no kuri radio ngavuga ati nyuma yuko abonye yuko abaturage bari gupfa cyane bamaze kurasa igisasu cya mbere Hiroshima Nagasaki kindi bakakirasa Hiroshima ntago yari buvuga ati ngiye gusaba imbabazi abanyamerika nemere tugirana imishyikirano kandi n'abayapani kugira intambara irangiye nuko bemereye ka Emperor aguma ku buyobozi bwiwe ndetse yaje gukenyuka yaje gutanga asimburwa n'umuhungu we ariko urumva ngo impamvu nzitirira ibyo bintu nuko abantu bangira ngo mbajyane no mu bintu biri historique by'amateka kugira ngo hagire n'ikindi babyibukiraho ariko aho ngaho ni ikintu wenda impamvu ya mbere nayise Hiroshima na album nasohoye muri 2023 nuko hari ari indirimbo bita Misire Misire narimo ndabwira generation nshyashya mbabwira ngo ibi byana byigize ibikongwe ibyana byigize ibiniga barabeshya ngo nabarapera ariko njye mba numva na kintu bavuga nitumira mu gakino nkabigisha uburyo izinjyana zikorwa nta bure nta buga nta bengi nta yeyo nta byari na ganja na tapu na kokina kuba udahize Kigali na kurya udahinduye game urabora uzabaza umusaza Buda na nubara cyamira mula babwira nti aba bana bigize abakongwe bigize amaniga hari generation nari ndimo ndabwira hari abasane ndabwiraga bagera muri batandatu babwira ngo general sinitwara nkabo bo buzita abana bato Lilike Shkefkesha Logan K1 ndetse na Bushido subiremo ngo Lilike Shkefkesha Logan K1 ndetse na Bushido bigize abakongwe baradusuzugura cyane cyane baradukenera tukabafasha twabakenera tukababura so nayise rero nayisemo kwita gutyo nayisemo kwita Hiroshima kuko nari mbarashe indirimbo yitwa Misire babwira nti nimutana agenda neza nimudatura ngo tugabane turabihomba twese Nagasaki rero yo ntago nje mvuga ngo ari wonje gukomagura ahubwo nje kugarura verite historique bazayumva hari umuntu mba ndimo ndabwira nti isukeka yuko n'upfu uzaherekezwa kabo mwagendanaga ari nta n'umwe uzahagera abutatekereza tuzaza kugushyingura nta uzakurerera kane zibagirana vuba umunsi nzataha kwa Kabuga bazaserebura bati general natahe n'ubundi bigori byacu yendaga kubimara urabizi kwa Kabuga igikondo mwishene barya ibigori hari giye kubera kujyayo kenshi bavuga bati iki kintu kinapfuye ibigori byacu nago kizongera kubirya ubwo ndavuga bo bita ba general ntago ari abasirikare mvuga hari abayobozi nyine baba bariyo baba fasi nabo bafungwa bavuga ngo mbaririra ibigori ukagira ngo ibigori barambabaza so urumva harabo mba ndi kubwira buri gihe niyo mpamvu nzitirira nanjye ni nkuru sasumba ndashahantu burashahantu ariko nta garbu muzange zose zizahura ziri muri ibyo kuko ya mbere bayitaga Parire ya kabiri yari Hiroshima ya gatatu iraba Nagasaki mba kubitera mixtape bita Kankukumve Kankukumve ese kugira ngo biriya bintu bisubira inyuma nyine wabuze ko nyine amahirwe yawe yaje muri corona covid ariko kuba waragize amahirwe muri covid ntabwo byambuza kwibaza kuki nyine kugira ngo bisubire inyuma none uhite wongera use nk'usubira down hamare igihe kandi wari wazamutse kubita ibigoma bizamuka none kugira ngo bigeraho none kuri runo rwego ushobora kumara umwaka na audio na video byo byahise biterwa n'iki shamane ngira ikintu kitwa marchance kuko hari abantu bajya banyongoza ngo tujye ngo dukorane nyine wenda bakaba bafite ukuntu bari kubimfashamo nk'uko nabikubwiye mfite izindi nshingano ntago tuvuge nimba wenda ku kwezi ninjije 600,000
bitewe nuko ubucuruzi bwagenze neza cyangwa mfite tundi turakanabonye twa studio production ntago nzayafata ngo nge kwishyura miliyoni y'ibihumbi ya na ko video ya miliyoni n'igice ntago bizavamo hari abantu rero bamfashaga muri icyo gihe ariko nyuma baza kunyika akabaragenda ngo wabonaga nyine utari kubinjereza ntago ari cyo bisobanuye ahubwo hari abantu buriya Fireman yabisingurube mu kiganiro naho ndi kureba cyakoze mu minsi birishize hari abantu batifuza yuko they don't want us to succeed they don't want us to win baraza nimba n'umukire yakwiyongoje bakaza bakamubwira amagambo ngo neji nguriya muntu niki okay wenda kuba nawe wenda batarabyungukiyemo ntago bandenganya kuko ntagaruka indirimbo zitahitinze icyo nagombaga gukora naragikoze ahubwo biza turi muri context ya covid nta bitaramo byari bube nimba wenda twarube twavuganye tuti neji nimba wagiye muri concert ya danje uzaduha 40% nayo winjije ntago nta bitaramo nari mfite wenda bashaka kuba baravuze bati turimo turahomba kuko twayashoye yakoze ibintu bizima ariko byabaye successful ariko nyine biterwa na context twari turimo kandi ntagarenge bari buge waragwari bumbwire ngo kabera nimba yakubwiye ati guma mu rugo kuwa mbere kwa kabiri kugeza ku cyumweru ntago ngenga negide general ari nge wari buhindure gahunda ya guma mu rugo kuwa mbere kwa kabiri ntago rero nakiblaminga nabo sinaba blaming ariko hari aba bajya mu matwi gusa reka nchime umugabo bitaye Mepax wo muri Brotherhood baramfashije Eliel Sando niwe muntu wa mbere wamfashije ndashimira rutenduka n'inkubito bagabo ajya mfasha nubwo atari mu by'umuziki nanubu aramfasha sometime inshuti yanjye twarabanye yafashaga n'umuhungu wanjye Puff G so icyo navuga agize umuntu umutera nkungu uvuga uti negire ka tugira ibyo tumukorana nawe nyeka ko iki gihe ari the right time kuba ibintu twabikora nabyo bavuga ngo na discipline ngira nge discipline ndayigira niwumva nje nkavuga ngaha ijambo wenda kuri kamera ntagara uko ndi discipline oya hano ndi kwactinga nka neji ahubwo nibarebe ngo ngiye nziserije biteye gute sibyo izo droge badushinjaga nta droge nkinwa wenda n'umuntu hari abajya mbamura muri comment bavuga ngo ngitabi ngo ngwe umuntu yari umuhanga ngitabi ryaramwishye nyina ryerye ryaranyishye ako ntatabi nk'ubu ngubu sibyo siko bimeze okay wendi sigara yo ndayinywa ntago nabihakana nta n'icyakirimo nubwo tubizi ko nayo yicana ritangazo tuba turi kuri soma ngo itera ubugomba ngo kanseri ngibihaha ngo ewanu urabyumva sibyo ariko ngengenze Serge mfite discipline na negije mfite discipline ahubwo batandukanye n'ibintu byitwa hano ndi kwentertaining abantu sibyo ndi kwacting ntago uyu nguyu bari konari we ngewe so washaka kumfasha azaza mfashe ndahari kandi ntago azahomba kuko turi mu bihe byiza nkeka ko nta covid ihari ahubwo ikintu cyateye ni ibintu bita pedologie ariko pedologie nayo nge ntago najya muri pedologie abari muri pedologie ni iki ni bya bintu by'abahanzi by'abaraperi b'abakobwa basigaye baratera bizi nibo barimo barahitinga ngurumva rero byo ukivuga kuri pedologie bisebemoreza ntago najyaga mbyemera Ese pedologie nago izi kibaho abaraperi b'abakobwa ntago mvuga abaraperi b'igitsina gore na abaraperi b'abakobwa abaraperi bigize abakobwa yego okay bise bituma nibuka ejo bundi wo bita zio trap suje mwumva ndamwumva uri ubu ngubu mu baraperi nemera muri aka kanya ko nge top 10 yange igende ihinduka muri kano kanya zio trap ari muri top 5 top 1 ninde top 5 ubwo ninde wa mbere ni Pifra sibyo wa kabiri ni Fireman nge nago nishyiramo kuko nyine ngiye ndi imbere ya rimwe urumva wa mbere Pifra Fireman Green P Zero Trap Zasine Glory Majest murabumva bo ngabo Riderman urumva reka ngo top 7 yatagira uvuga ngo namwibagiwe ya Naholix ari mariko Naholix okay muza oya rwabugiri Gwabugirize tumushire kuwa 8 Gwabugirize Zebra uri ya mwana ni umuhanga kandi uzimamvu rwabugiri bamubana shana we yanze ibintu bya pedologie bamona akabaye akagapeti dushobora kugasarisha kabima rero bakababara nkabakunda guprofita abana batoya ariko shanago bazatubona tu ko ngiye ibyo boroje kubinzanira na nayikata nka yinkayigo ukajyitwara muri envelope zio trap se ibintu by'ubutinganya bibamo yavuze ngo cyo warugiye kumbwira zio trap ibintu by'ubutinganya bibamo byo byubopedi ntago mbiza ariko zio trap ntago nkeka ko ibyo bintu yabijyemo ubwo bushit okay zio trap yashinjijeho bita holix amushinja ko ngo ari pede ngo asamba nkwana ish Kevin bivuga iki
Ishkevi nyine urumva ngihene mbi nta uzirika y'inziza. Ariko Ishkevi ni nta nduri ivugira ubusa. Ntago ngenzi nimba ari abapedi ariko nta nduri ivugira ubusa ariko. Kuri Horix simbiza ariko kuri Ishkevi ni nawo simbiza ariko sha Horix simbiza ariko Ishkevi ni nyine. Ari umugabo bita Finga iwawa. Ngabita Finga iwawa ni umutipe w'umujura. numvaga bavuga ngo bakoranaga indirimbo ariko ntago oya Ishkevin ntago ari umupede na Orix ntago ari umukomereza twikomereze mugabo wita Finga iwa byagendaga bite yakoraga Ishkevin yo ya bari incuti nyine bisanzwe urutya mubwiye urumva nibwo yarakiyagera urumva nibwo ishi yarakiyagera ari umwana uraho ngaho nyine bari barishwe na Mugo urumva so wakamwereka inzira yahagomba guca kamujyana mu rya matwi mu rya Karori urumva ushaka mbwira ati ntuzagira ikibazo rwose anga ushaka amavuta bita gikovu nzayagusiga ntuzajya usa neza nta kibazo ariko ntago ibyo bintu nibi n'abantu bavuga biraho ngaho nyine beef ni beef wenda ziwo sinza amakuru yakuye ariko ngiyewe ntago Ishkevin namushinja kuba ngari umupede kuko ntabyo nzi ntago kuko ntago twize twicarana nga nkore kwita ko cyambire ngo kora kuryange ntago oya ntago ari umupede ntago ari umupede umugabo wita Finga kuki bamwise Finga Finga se? Finga nyine urumba yateraga Finga. Yaziteraga abaniga. Uvuze ngo? Oya ntago, oya nuko afite urutoki rwacitse. Afite urutoki rwacitse niba bamwitaga Finga. Yagize ngo yaziteraga. Oya, nta nubwo nari impara ariko muri icyo gihe ariko nta makuru nahasanze batashye. Usanga Ishkevin ni umuri jende yaraciye. Oya, yes, ni umuri jende yarahantanze. Ariko Ishkevin ntago nyeka ko ari umupede. Kuko nese ubundi ibintu abantu bakora tuba turi kumwe nabo ntabwo tuba turi kumwe nabo ntabwo namushinja ibintu ahangaha nabanje gusebanya kandi reka reka urumva ko uwo bita zo trap ari mu makosa badakwiye gushinja umuntu w'umugabo ibyo bintu yawe ntabwo ari mu makosa amakosa yahise ko nta nduri ivugira ubusa ese ubundi hagati ya zo trap na nanoza na Horix wumva ari ndu bikora fresh reka nkubwize ukuri ngemba numva Horix ari hejuru sibyo ariko ziyo trap amurusha icyo bita Masapia afite ukuntu agaragarira rubanda cyane nyine afite ukuntu agaragara cyane cyangwa se uko akora cyane amurusha gukora cyane ariko ku byerekeranye n'ubuhanga wenda ndaza kongera nsubire ku ndirimbo zabo ariko ziwo muri top 10 yanjye top 5 arimo Horix ari muri top 10 none se ufashe ari ziyo trap na Horix ari babiri wafata ugeranye nawe na Riderman ukuntu mwari mumeze nta mani nkubwire rero ikintu kimwe ntuzafate kuko bose mwese mwagiranye beef nabo bafitanye beef kuba twagirana beef na Riderman ntago byakuraho respect mufitiye ndetse n'ubuhanga muziho kuko nakubwiye ngo yaje muri groupe nta gicera afite ariko ndavugana uyu muntu hari ikintu azamuriye groupe yego ibyo yavuze ngo ntandirimbo nakoze nyuma yaho nyine yarabeshye ko parire nayikoze nyuma yaho namuhaye turi muri pare n'izindi ariko ntago wagereranya ni nk'umuntu wansanze wa warambaza ngo ari mu Kadafu na Riderman umwe bro come on ubwo wowe ni urugero ugiye gufata Jay-Z cyangwa se Tupac umbwiye ngo uyu ngugiye kumugereranya na Drake ni ibintu bitabaho ushobora kuba successful ukaba uri hit ariko oya nta nubwo ukoze niko sa kugereranya ziyo na Riderman ni ibintu bitagereranywa man okay. Riderman ni legend kandi ni umuhanga man sha ndamwemera cyane bro ndamwemera cyane ntago na ziyo ndamwemera ariko ntago nubwo aka kanya ziyo muri top 10 yanjye kuko nge nkora top 10 bitewe n'igihe ari imbere ya Riderman muri top ariko ntago wagereranya Riderman na ziyo ubwo nge nkurikiza ibikorwa bari kuduha muri iyi minsi sibyo ariko ntago wabagiranya Riderman ari imbere cyane nta nubwo n'ahantu yageze nta nubwo na ziyo azagera kuko tuzi ko Riderman ari the most successful rapper wabayeho mu Rwanda the most successful urumva niwe wa mbere wabaye successful kurusha abandi yari ni imbere y'aba Jay Polly na ba Buda sibyo wenda aka kanya siko bimeze ariko afite ukuntu yabashije kumenya gupanga diruze abasha kwiyoberanya biramwungukira so uwe mugereranya n'izi n'aba bapeti mana n'aba bapeti oya ntago bibaho okay turi kugana ku musozo ndaza kuba nakubaza ko bita Green P wigeze kubona mu minsi yashize yashatse kwatakwa
Green P yashatse kwatakwa no na Jante Gibio. Gibio rero uri ya Gibio. Gibio ni yakigomera mu bintu by'amateka nubwo nabyo atabizi neza nyine ni ka Wikipedia agenda gasoma. Ayo kugira ngo watake umuntu nka Green uvuge ngo he's a failure. Ngo he's a loser. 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 Ruza uramutunze. Ruza uramutunze. Ese wowe utari ruza ni iki gihambaye wakoze? Ese uramwita ruza gutaryi wawe? Uza habase. Yari yakubwira ngo nyoherereza kibiri se kuri momo. Niyo yakubwira ngo kimwoherereze nago yavuga kari ruza sibyo? Ari agent Jante Gibio. Gibio yaratandukiriye bya atari. Nanjye yaranyatatse. Nyuma yaho navugiye Green kuri post bari bapostinze Instagram nanjye ahita nyataka. Umupeti wita Kaspa Kamabare yaravuze ngo hako ngo negjingo wumvise vasi ya danje atanze muri waki waki ngo yarabakomye bose ahita mbwira ngo negjingo yarakomye ariko ngo nta muntu utazi ko ngo yishwe n'ibiyobyabwenge. Come on bro, ibiyobyabwenge bihe se? Ariko nimba yarabivuze buriya wasanga ducomana buriya dushaka kuba dusangira ibyo biyobyabwenge, wenda akaba avuga ati twarasangiye arancura. Ariko nge nta byo byabwenge nkoresha. Green P na gari feria. Green P ni umuregendi. Ahora buri gihe. Ahora azahora. Green P yaduhaye kwicuma mani. Yego kwicuma nakubwiye ngo abana bakora indirimbo. None se reka ngo papa cyangwa arihe? Arahari. Arihe papa cyangwa arakora indirimbo nziza? Zihe afite indirimbo nyinshi ajya kugera rw'imwe yuzi yakoze indirimbo bita ngaho. Inye ngaho ngaho. Eh akwate na album na album umuntu yashize asoye. Ubu ngubu reka ngo tuvugishe kuri Slim. Wakicara hano rugashye ugaprenga ngaho. Ahako ari izindi nimbo za papa cyangwa nako. Oya kunsutsu. Kunsutsu. Kunsutsu wakicara ugaprenga kunsutsu. Ubwo bari papa cyangwa rero bari na abantu babaza barimo baratwika. Na twavuga ngo twa kwera ari muri gengo ya Rocky urumva. Urumva no kuvuga ngo hari uburyo kiwenda yabaga ahitinga kubera ari kumwe na Rocky. Rocky afite influence ya Danje. Yego. Ariko twebwe ntago Rocky yavuga ati Neg G wenda ngo dukorane umuziki gusa. Ntago yabitinyuka akavuga ati Neg G nimubwira ako gano yaranakambwiye. Tugeze kwandikira nayo yarambwira ngo Neg G ngo mvuze ngo nkubwiye ngo mvuze nguki. Wahita wumva komande cyane amwani biterwa niyo komande yari yo so bari anagara abaraperezo ndirimbo za kunsutsu zangaho ni za ndirimbo zumvwa ukwezi kumwe amezi atatu zikibagirana. Slim ndahamye neza yuko aka kanyu ta playing indirimbo yitwa ngo ngaho. Ariko uzagenda playing indirimbo bita kwicuma. Rero ntuzagereranye Green P n'aba bana cyangwa ugereranye Riderman n'aba bapeti ngo ba Oryx nago bibaho cyangwa ugereranye Neg G nande na Chris Easy nago bibaho. Yego. So ibyo ngibyo ndabyumva neza turi kujyana gatanu kuri gatanu sibyo? Ariko oya narimvuze Chris Easy ni umuturanyi wanjye ariko ntago ari umuraperi ariko yaririmba Afrobeat kandi ni umuhanga. Ni umuhanga ari muri best Afrobeat dufite aka kanya. Ariko yari umuraperi w'umuhanga nanone. Yari umuraperi ariko ntago akiri umuraperi kuko basanze abaraperi basanze ngo rap ngo idacuruza ngo niko basanze niyo mpamvu abantu batatumena asundo wakivire muri rap kajya guhogoza. Kajya guhogoza ntago byananira ariko oya nayo kugira mbigenze gutyo ndagumana icururize intebe nicururize imbaho n'amameza mbona amafaranga yanjye sibyo? Ni makeya yego. Ariko oya ntago nzatatira igihango kugira ngo ninjize amafaranga. Okay. None wowe ubona bifri hagati ya The Ben na Melody uyivuga hiki? The Ben na Melody uburyo ubona bahora bameze nk'abari mwihangana ni nk'uko wavuga ngo Rwabugiri yagiye guhangana na Kabego. Kabego yari umwami wo kwijwi. Icyo gihe Kabego Rwabugiri yari asubiye gutera igitero cya kabiri baza kumwica agiye kwa Kabego hariya kwijwi urumva. Ubwo ni ukuvuga ngo The Ben ndamubara nka Rwabugiri buresi Melody mubare nka Kabego. Kabego ubwo numeze gute? Ni umwami w'umushi wabaga kwijwi. U Rwanda rwarahigaruriye noneho bakajya batanga amakoro bageze aho barigumura. Noneho Rwabugiri asubira agiye kuhigarurira baza kumurasa umwambi apfa ari mu bwato arimo arambuka. Ubwo The Ben namubara nka Rwabugiri Kabego noneho Melody nkamubara nka Kabego.
Nawe ibisobanuro bishaki? Ntabwo ndi kubisobanukirwa neza ko nyebe. Ngo The Ben ari hejuru cyane. Ari hejuru cyane. Ashobora kuba kabego yaratsinze, ntabwo yatsinze ngo azafata u Rwanda. Yego. Yabashije gusa nk'uyatumye Rwabugira atabaruka. Sibyo? Ariko ariko ntago akora ibigwi rwa Rwabugira umwami waguye u Rwanda. Ntago bizavaho Benin Legend. Ubu ngo no kwangoma. Tutitaye kuri hit melody afite. Ubu ngo uvuze ngo no nko kuvuga ngo muri aka kanya melody yakica The Ben wagiye mwihangana. Yamukubita nyine tuvuga bayikoze kora bavuga ati ya mu bikorwa byinshi yamwica. Nico nandi kuvuga. Niyo bavuga performance cyangwa no kugira abafana benshi. Abafana no kuri kubafana yamurusha ariko kubakunzi ni yamurusha erega abafana ari abafana n'ese Rayon Sports nituyizi iho rivuga ngo yabuze guhemba bakinnyi fana Rayon Sports n'abantu babimenye ariko se nyimari iki nyifasha iki kwirirwa mvuze ubwambe ngo ndumureyo n'abanyururu nambaye umweru nta kintu ndi kuyifasha urumva ariko The Ben afite abantu bakuze biyubashye bamwemera na melody nawe ndamuzika ari umufana wa The Ben kandi na melody kimwe n'uwo bita King James nta hantu bari buzagere cyangwa hit bari ntago bari buzayegereho iyo The Ben na Medi batajya muri America. Okay, ni fact fresh cyane. So dusoze rero abantu banje ariko ndashaka kujya nza kubatama hangaha ngira ngo reka tubibutse uko akanemu bakita hano kuri Believer. Yes. Tuzatuza kwitama hano kuri Believer urumva urenze kwa Gitwaza. Urumva uzamuka wa muhanda ugana Kicukiro Center. Ni kuri Believer Manigas. Na hano heza cyane. Muze twitemo ubukwe n'iki byose. Manigas. Ako nekje dusoze na ga freestyle one. Freestyle. Nibyo twatwibira. Mono genero ndarapa ndi fiziri daso njira muri club nka capo abahungu mubazane dojo abakobwa mujyane mu gobyo abigishwa mujyane mu kodo turazinwa nk'abamye sako izongaga tuzi shopping godo saka passing urangire soso soliteri musangire yo show kaviyari mucoma mucopo nimushaka murenze inkoko generali na kosi gasopo do gitere damasenu wa misomo arapi mwigire hano mukubita uwo mutume bibaba mwisomeho ibibaba mutwike muteho muri njyana ni era sedo urumva akankomeza kandi sibyo kandi kamwe nimba ushaka kugenda wagenda nimba udafite ikofi wakwepa iki kirori ntigiteze gukonja bona abana bakeye bakiza seriver inzoga nziza pasa abakobwa badensa badansa bikijuju hinduke nka rwasa kosa kwasabye na faster barawubyina ntibaza gupeswa barawubyina kubera badukunda twabacumye ku kinyobwa kizatsa ku marembo twahapakiye amabouncer babiloni ntagihuza na rasta rebe iki kino hirya bareba twagacumbye maze ubwo baranungu nika imitima yabo ubwo yanga guturika zana gakoryo kakaba mem zana njyane gahinduka trend abanyigana bongabo niko paste zana icumi gahinduka ven tena byanyu bikanyita babe wazana kavuyo ngo ntwa y'umugore wawe nkabwira babansa mubebe. Okay, urakoze cyane.